Hello ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza aho muri hose mudukurikiye, tugiye kubagezaho amakuru nk'ibisanzwe ni iki. Gusa mbere yuko mbagezaho amakuru nshishikariza umuntu ujya hano bwa mbere kuba wakora like, share na subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana 5x5 none tubashe kwagura ibibaro tubicana. Amakuru tugiye kubagezaho ni amakuru dukesha Igihe, aho ikinyamakuru kizwi kandi cyandika hano mu Rwanda cyatangaje ko ikigo gicuruza imodoka mu Rwanda kizwi ku izina rya KK Baba Official ku wa 14 Ukuboza 2024 cyamuritse sosiyete nshya izwi ku izina rya Go7 izajya itwara abagenzi mu modoka zikoreshwa amashanyarazi. Ni ku rundi ruhande aho iki gikorwa cyabaye kuri uyu wa gatandatu tariki 14 Ukuboza 2024 ku biro bikuru by'iki kigo biherereye i Kigali ahazwi nko mu Kanogo. Kandi nk'uko byagiye bitangazwa, iyi sosiyete nshya ya Go7 yatangiranye imodoka 15 zizwi ku izina rya taxi voucher zikoresha amashanyarazi 100%. Umuyobozi wa Go7 Ingabire Ruth yavuze ko impamvu bahisemo kujya no muri iyi serivisi yo gutwara abantu ari uko bifuza ko baziba icyuho ndetse bakaba bafite n'umwihariko mu bijyanye no ku isoko nk'uko yagiye abitangaza. Kandi uyu muyobozi yagize ati twabonaga hari icyuho muri izi serivisi kubera abashyitsi benshi u Rwanda rusigaye rugira, bityo tukifuza kuziba icyuho. Kandi yagize ati umwihariko wacu ni uko ari imodoka nshya za 2024, abashoferi bacu kandi bakaba baratoranyijwe kandi zikoresha amashanyarazi 100% kandi n'igiciro cyazo ni cyiza kandi kiboneye buri wese. Kandi ubuyobozi bw'isosiyete bwatangaje ko kugeza ubu abifuza serivisi zabo bakwifashisha uburyo bwa Yego Cabs bahamagara 9191 bagasaba imodoka za Go7. Yanongeye ashimangira avuga ko izi serivisi zatangiriye mu mujyi wa Kigali ariko ko Go7 iteganya no kuba bakwagura imbibi bakaba bagira no mu ntara zose z'igihugu nk'uko yabigiye bitangaza kugira ngo abantu bose bajye babona serivisi inoze. Njye mwabonaga muri aya makuru n'iki nk'ibisanzwe, amakuru twari tubafitiye nahagarukiye. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao, mugire ibihe byiza.